kuri bikanga gushira ukumva biranze ntabwo n'umutwe wawe ushoboye no kubyakira ukumva biragoye cyane ku buryo uhora nawe utakira abantu bakakurambirwa abandi bakakunena abandi bati niwe uhora arira niwe uhora ataka ariko nawe wakureba ukavuga uti ko byanze kuko ko ntari ijoro ko byagenze gutya n'umuririmbyi umwe witwa Muco yarabivuze nawe indirimbo aravuga ati guhora mbabazwa guhora ndira nta muntu n'umwe nakira ngo anyumve ibi bizarangira ryari bizashira ryari ariko muhumure izo umugisha buri umwe wese wakoze subscribe n'utarayikora wese n'urumva iki kiganiro n'uwiteguye kubikora none aha ngaha akande kuri buto ngo pa ubundi ubutumwa bwawe bujye bumugeraho neza kandi abwumve biriya ndakwifuriza mugenzi kuzagerayo ni niyo mpamvu umutima cano ihari kugira ngo ubyumve bishire mu mutima. Iyi ni cano itari y'amatiku, ni cano yo gusenga, ni cano y'umwuka, ni cano y'umugisha kuri wowe wagize amahirwe yo gukora subscribe. Ukora subscribe nonaga niba utarayikora, kandi niba waranayikoze kora share kuri bagenzi bawe, ubamenyeshe ubabwire uti nyamara hari cano ivuga ijambo ry'Imana kandi nta ndonke nta bindi bibazo, kugira ngo abantu bayoboke agakiza bumve ijambo ry'Uwiteka kugira ngo aturokora dutore turi benshi. Ukuri njye nitwa Jean Marie kandi amaze kwitaba Imana yindi. Nubwo kirembye, nubwo warakoze impanuka, nubwo gishonje, nubwo gisabiriza, nubwo kwambara bikikugoye, nubwo nukuri no kujya gusenga bikugora ukavuga uti kuri uyu musozi birangoye, nubwo abana bawe bakibura, nubwo abana bawe bagitsindwa, nubwo abana bawe bitagishoboka, nubwo urubyaro rubyanze, nubwo ucuruza bikanga, nubwo ubona abandi bagenda bigakundaho bikanga, humura. Uwo mubabaro ntacyo kigutwaye, ngo kuko ngo noneho ntacyo kigutwaye, ngo ahubwo tuzozibagirwa nugira he kwa Yesu, ngo Imana izahanagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Reka rero ngo ubwire mugenzi yuko Uwiteka Imana izaguhanagura amarira yose kandi akagukuraho umubabaro wose. Buri kintu cyose cyakubabaje kizibagirwa, kigende nka nyombere ngo pu, izina rya Yesu. Nitwa Jean Marie amaze kwitaba Imana. Ndabakunda cyane. Niba utarakora subscribe uratinze, niko kanya. Dukurikire kuri Facebook page yacu nitwa Muzamunzi Jean Marie Vianney, uhagera uri kuri follow, ubundi tuzajya tubana Ukimubwiye. Yewe umutima cano, reka dusenge dusoza. Yuke yuko imibaro dufite umunsi wa none ari igihe gitoya. Umuririmbyi wa 47 mu gitabo cy'abarokore mu ndirimbo z'agakiza avuga, niba indirimbo yizi yiririmbe, niba utayizi nawe ambura iki gitabo yisome, aguhumuriza niba uri kunyura mu gahinda gakomeye ndetse n'umubabaro mwinshi. Ndabakunda cyane. Ciao ciao. Ngomeza kubashimira cyane ngewe wamaze kwitaba Imana, ngaba nitwa Jean Marie, ubundi ni mutima cano ibisanzwe. Yesu nashimye rero aho muherereye hose, ndashimira mwe mwamaze gukora subscribe kandi n'abandi mutarayikora kuri akaniko kanya kugira ngo muyikore, numara kwikora bizajye bigenda neza. Ubundi nusenga Imana ikumve, ubuzinga uri mu muryango muzima, nukuri ukuzirikana uko ukene uko bwije. Ni mutima cano rero, ye nitwa Jean Marie wamaze kwitaba Imana. Isi iragoye, irarushye cyane kandi imitwaro irimo ni myinshi cyane. Ngewe mwana w'umuntu, wowe mwana w'umuntu, waremwe nukuri ukaremwa nk'abandi bose. Ubwo ukaba ushobora kuva amaraso waravuye mu gitaka, kandi igitaka gishobora kuzasubira mu kindi. Uyu munsi wa none ndagira ngo ubwire ko Uwiteka gukunda kandi akwishimira, kuko uri amaraso ye. Burya ngo Imana ni urukundo, udakunda ntazi Imana. Kandi nukuri tugirane neza, dukunda nuko bigenda uko bwije, kuko Imana ari iki? Ari urukundo. Icyo ni ijambo ry'Imana. Ndabashimiye cyane. Gahunda katuyitange dusenga, ubundi dukomeze. Yesu Kristo urakoze ku bw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe batugiriye, tukaba Nyagasani tugize isaha duhumeka umwuka w'abazima. Imana ikomeye cyane, irebera hose icyarimwe kandi bivuze biraba, bateka bigakomera.
ndagushimiye kuko watumye impinja zivuka, ngushimiye kuko watumye abagabo bakanguka ari bazima bakayagwahira ingo zabo, ngushimiye kuko watumye ingeri nyinshi abagore, abapapa, abana ndetse n'abandi benshi cyane bibona ari bazima muri iki gicamunsi cyangwa se kuri uyu mugoroba cyangwa se muri iki gitondo, aho waba uherereye hose ku isi. Uwiteka aguhereze umugisha udukurikiye, humura azakugira neza, ikiganiro kigere kuri buri umwe ndetse urakora subscribe Nyagasani aguhereze umugisha utavangiye. Ndabishimiye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amina. Yesu Kristo akomeze abane namwe kandi abumvire ibyifuzo ndetse abahereze guhaha mu karonka. Rero hari igihe tunyura mu mirongo myinshi cyane ukuri bikanga gushira ukumva biranze, ntabwo n'umutwe wawe ushoboye no kubyakira, ukumva biragoye cyane ku buryo uhora nawe utakira. Abantu bagakurambirwa, abandi bagakunena, abandi bati niwe uhora arira, niwe uhora ataka. Ariko nawe wakwireba ukavuga uti ko byanze koko, ko ntari ijoro, ko byagenze gutya. n'umuririmbyi umwe witwa Muco yarabivuze nawe biririmba mu ndirimbo aravuga ati guhora mbabazwa, guhora ndira, nta muntu n'umwe nakira ngo anyumve, ibi bizarangira ryari, bizashira ryari? Reka muhumure, reka igisubizo kiraje kiboneke. Ubwo muri buze gukurikirana iki kiganiro muraza gutahana igisubizo gikomeye cyane kandi muranyurwa ndetse mukomere kumva. Icyo usabwa ni ukugirira Imana icyizere kuko yakuremye. Ese uyu mwuka duhumekaho ubwawo umuzingo uturuka hehe? Iyo ukangutse ukumva ngo kanaka yapfuye wari umuzi, ugakanguka ukumva ngo umuturanyi wawe ngo aragiye, ukumva ngo mama wawe arapfuye, ukumva ngo papa wawe aragiye, ukumva umuvandimwe wawe arapfuye, uba wumva yuko umwuka uhumeka wowe utavamo, ushobora kuvamo ako kanya nawe inkuru igasakara hirya no hino ati kanaka aragiye, inkuru nziza aratashe, cyangwa se runaka cyangwa runaka aratashe aragiye. Nawe byakubaho, nawe bitabaho. Urupfu rurahari kandi ruhora ruzenguruka kandi ruratwasamiye cyane. Ntabwo ibyo dusabwa ni uko twakwirinda igisa n'ikibi cyose, tukirinda ibibazo, tukirinda amakuba, tukirinda zagateranya, tukirinda inzangano, tukaba abakristo ba nyabo, ubundi guteka Imana akazajya tugira neza ndetse tukazaragwa cya gihugu cy'ijuru nk'uko tubyifuza turi twese. Rero duharanire gukora icyiza gusa, nubwo burya biba bitoroshe umuntu ashaka gukora icyiza ariko ikibi kikamutanga imbere, ariko tugerageze duhore twihana. Niba wumva wacumuye, niba wakosheje ari aho wanyuze ukumva ntabwo bikunze, kuri mbere y'uko umutima wawe uremererwa, banza wikore test uvuga uti Nyagasani mbabarira nakosheje. Reka rero mbahumurize n'indirimbo ya 47 iboneka mu gitabo cy'abarokore mu ndirimbo z'agakiza. Hirya aho ngaho ubundi uhagera urasanga harimo ijambo ry'ihumure rikomeye cyane. Burya imiruho n'imihati unyuramo yose humura n'iby'igihe gitoya. Muri ibyo yaragize ati rero ni igihe gito intambara igashira, ngo kandi ni igihe gito umuraba ugacyahwa. Noneho ngo nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nikundira. Ngo mu ijuru ntihazaba na rimwe ibyaha, kandi nicyo gituma huzuye iki amahoro. Mu ijuru nta byaha bizigira bibamo, ni igihe gito ibi byose bikarangira. Yewe mugenzi w'umukristo wifurije ko waba hari ahantu hatazaba ibyaha, hazaba amahoro gusa, hatazarangwa umubabaro na gatoya. Ndabikwifurije wowe udukurikiye. Kora subscribe urabona aha ngaha ni mutima cano, nitwa Jamari maze kwitaba Imana. Umubabaro rero ngo ni uw'igihe gitoya, ijoro naryo ni iry'igihe gitoya. Ndirira kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko ntarabona Yesu. Hazabaho igitondo gihoraho, ngo nibwo nazongera kurira ukundi. Ngo bizagenda bite? ngo umubabaro ngo ni uw'igihe gito. Umura wowe urira, birashoboka ko ushobora kuba urukura amarira yanyuma, ubundi Yesu Kristo akagutabara. Ni ukuri nawe aho waririye ukasekera, aho wasebeye ukabera uyu munsi inkuru nziza, byinshi bigahinduka ku buzima bwawe, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ni igihe gitoya umubabaro ukarangira. Ngo hazabaho igitondo gihoraho, ngo nibwo ntazagira gute, ntazongera kurira ukundi. Ngo ni igihe gito nyifite umuruho, ni igihe gito kandi nazabona Yesu, nibwo nzaba ntandukanye n'ibyago, nzaba nkumbatiwe mu maboko ye, kandi nzi ko mu ijuru hatabeho umwijima, haba umucyo
uhoraho iteka. Mu ijuru nta mwijima ubaho, hiberaho umucyo uhoraho iteka. Ntabwo tuzigira tubona ijoro, ntituzigira tubona ibintu bitubabaza, tuzajya duhora dukeye tura mu matara meza cyane, urumuri rwiza tutigeze tubonaho. Rero muhumure mwebwe barushe n'abaremerewe, Yesu Kristo arababwiye ngo mumusange arabaruhura, abature imitwaro yose, azabikora kandi nta kabuza. Bageze hariya ahantu hahora umucyo, bishatse kuvuga ngo nta nzara izabayo, bishatse kuvuga ngo nta rwango ruzabayo, bazaba ariyo twese tuba dufite imitima isukuye, nta munyangire, nta bibazo byo kuri iyi si, nta shari, nta gonwa, nta bindi bibazo tuzaba turimo hariya. Nukuri nitugera, ndakwifuriza mugenzi kuzagerayo. Nukuri niyo mpamvu iyi mutima cano ihari kugira ngo ubyumve bishire mu mutima. Iyi ni cano itari amatiku, ni cano yo gusenga, ni cano y'umwuka, ni cano y'umugisha kuri wowe wagize amahirwe yo gukora subscribe. Ukora subscribe nonaga niba utarayikora, kandi niba waranayikoze kora share kuri bagenzi bawe, ubamenyesha ubabwira uti nyamara hari cano ivuga ijambo ry'Imana kandi nta ndonge, nta bindi bibazo, ni kugira ngo abantu bayoboka agakiza bumve ijambo ry'Uwiteka kugira ngo aturokora dutabare turi benshi. Ukuri njye nitwa Jean Marie kandi amaze kwitaba Imana iri mu mutima cano. Humura rero, ibibazo ufite iki ni igihe gitoya gisigaye, ubundi umurabo ugacyahwa tukajya ahantu hibera amahoro gusa. Ubundi Yesu wakunze ukamusanga, Yesu wakunze ukabana nawe, ni ukuri muri rya juru twabwiwe, ubundi tukataha twese. Igice cya nyuma kiragira ngo noneho nta n'icyo umubabaro ukintwaye, ngo kuko nzawibagirwa kwa Yesu Kristo. Nawe bwira umugenzi wati apu nta n'icyo umubabaro ukimubwiye. Niba urwaye kwa muganga mubwira muganga ati apu ntacyo umubabaro ukimubwiye. Yego uri kubabara, kubabazwa, ariko n'ubu uri muri Yesu nta nubwo urumva umubabaro. Niba uri guhumeka nabi, uri ufite ibibazo bigiye bitandukanye urenze, muri umubabaro n'ubwo icyo gutwara ufite Yesu Kristo mwakuremye, n'urwaye umwuka, n'urwaye buri kimwe cyose kugira ngo ubeho. None umunsi hano niba urwaye rero umura ahubwo uvuga uti nta kintu na kimwe umubabaro ukintwaye kuko mfite Yesu Kristo, n'ubundi wampaye umwuka kandi isa n'isaha ashobora kuwisubiza, kandi awisubije ndi mu gakiza nta kabuza nataha ijuru. Uwiteka Imana abane nawe kandi akumvira ibyifuzo. Ngo rero ngo ni igihe gitoya, ntacyo umubabaro ugize ute untwaye, ngo kuko nzawibagirwa kwa Yesu Kristo. Nubwo nkifite kubabazwa muri iyi si, nubwo nkifite kubazwa muri iyi si, nubwo kirwaye, nubwo kirenze, nubwo warakoze impanuka, nubwo gishonje, nubwo gisabiriza, nubwo kwambara bikikugoye, nubwo nukuri no kujya gusenga bikugora ukavuga uti kuri uyu musozi birangoye, nubwo abana bawe bakibura, nubwo abana bawe bagitsindwa, nubwo abana bawe bitagishoboka, nubwo urubyaro rubyanze, nubwo ucuruza bikanga, nubwo ubona abandi bagenda bigakundaho bikanga, humura, uwo mubabaro ntacyo kigutwaye, ngo kuko ngo noneho ntacyo kigutwaye, ngo ahubwo tuzazibagirwa nugera he kwa Yesu. Ngo Imana izahanagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Reka rero ngo ubwire mugenzi yuko Uwiteka Imana izaguhanagura amarira yose kandi akagukuraho umubabaro wose. Buri kintu cyose cyakubabaje kizibagirwa, kigende nka nyombere ngo pu, izina rya Yesu. Nitwa Jean Marie amaze kwitaba Imana. Ndabakunda cyane. Niba utarakora subscribe uratinze, niko kanya. Dukurikire kuri Facebook page yacu, nitwa Muzamunzi Jean Marie Vianney, uhagera uri kuri follow, ubundi tuzajya tubana ugiye mukubwije. Yewe umutima cano, reka dusenge dusoza. Yuke yuko imibabaro dufite umunsi wa none ari igihe gitoya. Ku muririmbyi wa 47 mu gitabo cy'abarokore mu ndirimbo z'agakiza avuga. Niba iyi ndirimbo yizi yiririmbe, niba utayizi nawe ambura iki gitabo yisome, ndaguhumuriza. Niba uri kunyura mu gahinda gakomeye ndetse n'umubabaro mwinshi, bakunda cyane. Ciao ciao. Ndagushimiye Yesu Kristo kuko utwumviye ibyifuzo, ukaba utubwiye yuko ari igihe gitoya kandi tugomba kwibagirwa iby'isi, ndetse twihangane tuvuge tuti ntacyo bikidutwaye kubabazwa muri iyi si, kandi tugufite n'iby'igihe gitoya kuko uraje utujyane iwawe. Izo umugisha buri umwe wese wakoze subscribe, n'utarayikora wese, n'urumva iki kiganiro, n'uwiteguye kubikora none aha ngaha, akande kuri buto ngo pa, ubundi ubutumwa bwawe bujye bumugeraho neza kandi abwumve. Imana ikomeye cyane, izajya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ciao. Nitwa Jean Marie amaze kwitaba Imana.